Reka twongere twifurize ikaze abakunzi bacu badukurikira hano kuri Juri TV, yaba abari mu Rwanda ndetse n'abari hanze yarwo bumva Ikinyarwanda, abari za Canada, muri Amerika na no mu bihugu twegeranye, u Burundi, Ubugande, Tanzania n'ahandi. Tubahaye ikaze nanone, twongeye guhamagara impuguke yacu mu bya politiki mpuzamahanga John Kijuri guturuka muri Canada, kugira ngo tumuhe ikaze. Ikaze nanone kuri Juri TV. Murakoze cyane kuduha ikaze kuri Juri TV. Tumva tutakiri abashyitsi, turabasangwa, turahamenyereye, kandi tubashimire cyane. Ibyo mukora ni byiza, biragura abantu, biragura sosiyete, biragura urubyiruko, ndetse rwose iyo witegereje usanga byagura n'imiryango association, kandi ugasanga bifite ingaruka nziza cyane mu kubaka sosiyete yacu, sosiyete nyarwanda bihuje n'umuco, bihuje n'indangagaciro nyarwanda. Mukomeza kuri Juri TV, turabakunda, kandi abantu bakomeza babagane, mugire umuryango mugari ushimishije. Murakoze cyane kuduha ikaze. Yego, nk'uko twiyemeje rero kuganirira abakunzi bacu tubahereza amakuru agezweho ku gihe, dufite amakuru y'uko ubu ngubu M23 yamaze kugota teritwari ya Rubero. Ese ayo makuru mwaba hari icyo muyaziho? Yego, dufite umunyamakuru wacu uhatubereye, ubwo rero niyo twita ngo ni drone yacu, amaze kuduhamagara, amaze kutubwira yuko ubu teritwari ya Rubero ndetse Rubero centre ubu ngubu yaba yagoswe na M23 AFC. Ubwo rero ukaba wibaza yuko ubu ngubu aho ibintu bishya bishyira ni uko intambara ya Congo aho kugira ngo izabanye umurego ahubwo ikomeza umurego. Kubera iki? Kubera ubuyobozi bwa Congo budashaka guca bugufi ngo bwicare ku ntebe buganire na M23 babonere igisubizo hakiri kare ho kutishyirira inganda abantu. Dore ko intambara burya irasenya, ntabwo yubaka. Abantu barahagwa, abasore barahagwa, inkumi zirahagwa, abaturage barahagwa, ubukungu burahazaharira, inka ziratemwa, amazu aratwikwa, abaturage barahungira mu nkambi, mbese ugasanga ibikorwa by'iterambere nta biriho rwose. Akaba ariyo mpamvu nagira ngo mbabwire ko ubungubu Rubero abantu batangiye guhunga kubera igitutu gikomeye cyane M23 yateye kuri centre ya Rubero. Ubungubu abaturage batari bazi intambara nabo yatangiye kubageraho, nabo batangiye kubona ingaruka zayo. Ubu ngubu abaturage bakarimo bahunga, ukabona ko M23 yiyemeje gukomeza urugamba, kubera ko uwo yasabye kugira ngo baganire babone igisubizo kiganiriweho cy'amahoro, basangire ubutegetsi, bacyure impunzi, bacyure ababyeyi babo bahungiye mu bihugu bituranye na Repubulika ya Demokarasi ya Congo, ariko ubu ngubu bakaba bariyemeje kubohora igihugu cyabo cya Congo. Nibyo, niyo makuru dufite. Rero Rubero ibirageramiwe, Rubero ifite ibibazo bikomeye cyane, Rubero abaturage bahunze, Rubero abaturage barashonje, abaturage bari mu kaga rwose rwose. Dusaba yuko leta ya Congo yaca bugufi, yakumvikana na M23, amahoro akaramba, amahoro agataha. Yego. Hanyuma ikibuga cy'indege cy'i Bugesera kigiye kuzura. Ese mwatuganirira agaciro k'ikibuga cy'indege mu iterambere? Agaciro k'ikibuga cy'indege nagira ngo mbabwire yuko mu by'ukuri nibyo nagira ngo mbaganire nabyo mwari babimbajijeho. Burya mu by'ukuri ikibuga cy'indege ni kimwe mu cyangwa ni imwe mu nzira z'iterambere, ni imwe mu nzira itanga amajyambere, itanga icyizere mu kugira ngo igihugu kibe cyasurwa, igihugu kibe cyasura abakigenda, abakigana bakaza bakaba benshi, bagafata amahoteli bakaza bakaruhukira, indege zigatwara abagenzi, abagenzi niko basiga amadolari, abagenzi niko bahaha ibiri muri icyo gihugu. Ni ngombwa rero ko buri kibuga cy'indege ni imwe muri sayensi z'iterambere z'igihugu,
akaba ari byo dushimiye nyakubahwa Perezida wa Repubulika ubu ngubu uhagurukiye kugira ngo igihugu ikibuga cy'indege cya Bugesera kizaba kiri modern. Nagira ngo mbabwire ko ni igihugu bamenye ikibuga cy'indege kizaba kigezweho mu by'ukuri, dore ko gifite intego cyangwa cyihaye intego yo kugira ngo kijye cyakira byibuza abantu batari munsi y'imiliyoni 8 buri mwaka. Ugasanga yuko aba bagenzi aba bantu baza bazajya binjiza amadolari u Rwanda rukagendwa, abatusu u Rwanda bakaba benshi, kuko iyo urebye ibibuga by'indege bigezweho muri Afurika ni Mbarwa, cyangwa se ugasanga kampani z'indege zagiye zihomba ngira ngo muribuka Air Afrique, muribuka nyinshi zagiye zihomba za Uganda Airlines usanga zigenda biguru ntege, iza Tanzania ujya kubikumva indege zabo zirafatwa. Ariko mu by'ukuri habaye management nziza mu kubaka ikibuga cy'indege cyakwakira abantu bavuye imihanda yose, abashaka kujya muri South Africa ugasanga baraca mu Rwanda, abashaka kujya Dubai baraca i Kigali, abashaka kujya China Gwanzu kurangura ugasanga ba Nigeria baciye mu Rwanda, mbese ugasanga u Rwanda rubaye hub. Icyo kibuga cy'indege cya Bugesera kibaye hub cyangwa navuga ngo ihuriro ry'abagenzi mu gace kuri South ya Afurika munsi ya Sahara, usanga kagendwa kandi usanga hari management nziza ku buryo wabona serivisi nziza. Ngiyo icyiza cy'ikibuga cy'indege. Nagira ngo dushimire nyakubahwa Perezida wa Repubulika watekereje kubaka icyo kibuga cy'indege, ziko nigicyuzura rwose kizatera imbere, kizateza imbere ubukungu, ndetse kizateza imbere n'akarere u Rwanda ruherereyemo. Yego. Nongere bashimire rero umunyamakuru kubona mubaza ikibazo cy'ikibuga cy'indege nk'uko mwambwiye muti burya nyakubahwa Perezida wa Repubulika ntagenzwa na kamwe. Muzi ko mu minsi mike ari Qatar, burya muzi ko hariho ubuhahirane cyangwa hariho amasezerano ya Qatar yagiranye na Leta y'u Rwanda kugira ngo icyo kibuga bafateho percentage, ariko nabo batera inkunga mu kucyubaka. Burya rero nimubona umukuru w'igihugu agiye, burya ntagenzwa na kamwe, ntabwo ari formula one abagiyemo gusa, ahubwo abagiye kongera kunoza amasezerano kugira ngo ibikorwa byo kubaka ikibuga cy'indege byihute cyangwa byihutishwe, hanyuma haba mu 2027 cyangwa se yenda 2028 itangira, ikibuga cy'indege kizaba kivuta cyiza gishimishije giteye igumwe, kandi ziko n'ibihugu duturanye bizahabonera akunguko, dore ko dukeneye kuba desenclave, dukeneye gufungura amarembo, tugafungura amarembo ibihugu byose. Murakoze cyane kutubaza ikibazo ku gihugu cy'indege cya Bugesera. Yego, murakoze cyane ku bisubizo byiza muduhaye. Hanyuma rero mwari mwambajije muti ese icyo kibuga cy'indege gifitiye ki akamaro akarere duherereyemo, byaba ibihugu tubikikije, byaba ibihugu bya EAC SADC cyangwa se ibindi bihugu byo muri Central Africa. Nagira ngo mbabwire yuko dufate nk'urugero, niba koko Abanyafurika batekereza amajyambere, niba tuvuga tuti mureke dutere imbere, ndabwiye ko icyo kibuga cy'indege cya Bugesera kitari kure y'igihugu cy'u Burundi, kitari kure y'igihugu cya Tanzania, kitari kure y'igihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, yewe nta n'ubwo kiri kure y'igihugu cya Uganda. Bashobora kukifashisha Abarundi, nta mpamvu yo kugira ngo nabo bubake, ari bwose ari nk'ahantu Abanyafurika biyemeje kugira ngo biteze imbere, bunge ubumwe, bahahirane, bafashanye. Ntabwo Uburundi bukeneye ikibuga cy'indege nk'icyo ngicyo, ahubwo Uburundi bwakoresheje ikibuga cya Bugesera. Ejo ugasanga Abarundi baraje barakoresha ikibuga cya Bugesera nta kibazo, nta nzitizi, bagahera ko bafata train
bagera ko bagera mu Burundi icyo gihe urumva ko Burundi buzaba nabwo bwubase iyo ndarayi igari ya moshi iva mu Rwanda ikagera Tanzania ikagera mu Burundi ndetse Abarundi nabo bakaburira koyoko kugira ngo bajye basura u Rwanda nta kibazo kandi mu buryo bwihuse niba hari ibicuruzwa biva Tanzania bikaza mu train bigaca mu Burundi bikagera mu Rwanda bika abashaka kwambuka bagenda China bagafata abagenzi bava ku kibuga cy'indege cya Bugesera mbese ugasanga abantu ni magirirane abantu barahahirana abantu barafashanya iyo kuba desenclave abaturage ba Tanzania mu bigo abaturage ba Tanzania mu bice bya Bukoba ibice bya Ngara badakunze cyane kuba basohoka ngo barebe hirya no hino nabo babona akoyo bakajya bambuka bagafata ikibuga cy'indege cya Bugesera bakajya bajya kurangura aho kugira ngo bategereze ibintu biza bituruka Dar es Salaam cyangwa bituruka Nairobi ngiyo amajyambere nk'uko twateza imbere Afurika ejo tukava mu bwigunge tukabona indarayi cyangwa se Railways cyangwa gari ya Bosch tugatera imbere tukazamura ubukungu tukazahura ubukungu tukirinda amakimbirane dore ko ari yateza abaturage inyuma ejo ugasanga ntabwo dutera imbere. Yego. Ya mwarimu ufite ikindi kibazo mwashaka kumbaza ubwo mbahaye urubuga twabiganiraho rwose mwamukoze. Ikindi kibazo twendaga kukubaza, Ingabire Victoire aravuga mu mugambi wo gushaka kugira ku butegetsi kandi ko afite n'ishyaka ritemewe mu gihugu akaba abo bantu ngo baratreninzwe kuba bazafata bazahiri ku butegetsi nta mbaraga bakoresheje. Ibintu nk'ibyo ngibyo mubyumvise ni ihe nama mwaha Victoire Ingabire? Yewe buriya ngo abanyarwanda bacu mugari ngo burya ngo akabaye icwende burya ngo ntikoga niyo kanoze ngo ntigashiramo umunuko rwose aho bigeze twaravuze burya ngo uravuga ugasubiramo ukongera ukavuga ukagira ngo umuntu azihana cyangwa yihanure mu by'ukuri umugambi wo kugira nabi Leta y'u Rwanda ituwe n'abaturage ntabwo uriya mugore awifashamo wenyine. Yewe ntekereza yuko afite abantu bamusunika. Muzarebe ba bantu bacuze umugambi wo kurimbura abantu mu Rwanda batuye mu bihugu by'u Burayi batuye mu bihugu bya Amerika yewe batuye no mu bihugu bya Afurika byinshi bamuri inyuma baramusunika niwe uri kuri shift yo kugira ngo avuge ibyo yishakiye aharabe ku Rwanda ateze ibibazo n'akaduruvayo mu Rwanda yaravuzwe yarababajwe ntabwo ajya avaho ntabwo ajya areka akazi ko kuharabika u Rwanda birababaje cyane kandi mbabwiye yuko burya ngo nyamwanga kumva ntiyanze no kubona azibonera ibyo bintu yishoyemo uwo mushinga yishoyemo wo gukomeretsa abanyarwanda wo kongera gusubiza u Rwanda mu bibazo twari tumaze kwibagirwa ubwo abanyarwanda bari bagikomeretse haba ku mutima haba ku mubiri bari batangiye guhiringa cyangwa bari batangiye komora ibikomere bagize muri igihumbi kimwe na 1994 we yiyemeje kongera kubyutsa kabuze aspreadinga amacakubiri mu banyarwanda avuga ngo bigumure cyangwa ngo abaturage bigumure kuri Leta ngibyo gahunda afite ariko nibaza yuko nubwo abitekereza byose ntaho bizamugeza ahubwo bizamugeza habi nkaba nagira ngo mugire inama ya kigabo ayicare aganirizwe yicare ace bugufi atekereze igihugu atekereze uko abanyarwanda biyemeje kubaka ubumwe k'ubumwe hanyuma bagatekereza imbere heza igihugu cyabo. Yego. Ya murakoze rero kumbaza iki kibazo cya Ingabire nta kibuze bihagije niba ari nyamwanga kumva yaze no kubona azabireba azabyibonera. Nongere rero nsubiremo ku bibazo mwarimu wambajije bitatu. Icya mbere mwambajije muti ese Rubero bimeze bite? Jode yacu atubwiye yuko umwanya wari wose
Saint Robert M23 ishobora kuyifata ubu bararekereje abaturage bahunze FRDC n'abambari bayo Bazarendo ndetse n'Abarundi bayabangiye ingata hanyuma icya kabiri mwambaje ikibazo kirebana n'akamaro ka airport mu bukungu bw'igihugu mu iterambere ry'ubukungu bw'igihugu twagira ngo dushimire abafashe initiative yo kubaka ikibuga cy'indege kiri modern kandi nta kabuza birabona koko turi mu rugendo rwiza mu nzira nziza u Rwanda haje ubundi ruzaba ari u Rwanda rwose rwifuzwa na buri wese muri Afurika ndetse no mu isi yose dore ko umutekano isuku amajyambere ari byo biranga. Hari icya gatatu mwambajije uriya mubyeyi witwa Ingabire nyamwanga kumva yanze no kubona azibonera izamubaho nta kabuza niba adahindutse ndababwiye nti nagerageza mubona ntabwo abanyarwanda bakwemerera umuntu utabanga igihugu utabanga abanyarwanda kandi bari bariyemeje kwiteza imbere bateza imbere igihugu cyabo babumwe bakorere hamwe mu gihugu kiri cyahuye n'ibibazo bya jenoside yakorewe abatutsi ariko undi muntu akaza kubitoba nta bimujyana ntaho byamugeza ahubwo biramuganisha habi. Murakoze cyane kumbaza ibyo bibazo twaganiriyeho. Mwakoze cyane mukomere Judith, turabakunda kandi turabishimiye. Mugire umuryango mugari ukundwa kandi utekereza guteza imbere imyumvire y'umunyarwanda, imyumvire y'urubyiruko. Turabakunda cyane Judith, mugire umunsi mwiza. Murakoze cyane. Murakoze cyane, turabashimiye. Dushimiye n'abadukurikiye kuva dutangiye kugeza tugeze ku musozo. Bakoda like, bade subscribe, basige bakoze na comment. Dukomeze tugiye umuryango mugari. Murakoze, turabashimiye. Murakoze cyane, bye bye.